Rwabicuma nk'ubuyobozi bwite bwa leta kuko n'umurenge Rwabicuma reka bo turi kumwe bose batambuke baze hano kuko tugiye kuvuga mu bantu bakomoka muri ako gace ari nako Pastor Ezra Mpyisi akomokamo ndabona ba Gerard bataza kandi n'abanyarwamwate mutambuke namwe abana ba Pastor Mpyisi nimuse muri abanyarwamwata niwe twabanaga igihe kinini ariko namwe mugiye kumusimbura namwe nimutambuke rero Yesu ashimwe reka dushime Imana cyane muri uyu mugoroba dukomeje kuboneka ahangaha aho turi muri ibi birori byiza byo guherekeza umubyeyi wacu watuvuyemo uretse gufashwa n'Imana kubyakira ubundi biradukomereye ariko Imana yihora ari Imana ikomeze ibi hafi y'imitima yacu reka nshime rero bagenzi banjye turi kumwe aha n'iteraniro rigari rwose haleluya reka nshime ko Pastor Mpyisi ahuje abanyarwamwata hano abenshi rwose twari tumaze igihe kirekire cyane tutabonana umubyeyi wacu yongeye kuduhuza twe kuzongera kuburana rero rero nk'uko gahunda imeze yuko habaho kugira ikivugwa ku mibereho y'uyu mubyeyi ubwo abo twafatanyaga gutegura muri iyi groupe bansabaga yuko ndi bubayobora hari muri gahunda y'amasengesho ntabwo byanyoroheye nahise ntekereza ntariko hari amagambo yose amaze iminsi avugwa mba ndaha natwe tubyumve abantu twabanye na Pastor Mpyisi mu murimo iki ngiye kuvuga mu cyumve nubwo koko agize atya tukabona duhingutsemo hagati ubu ntiyaduseka ibyo turimo tuvuga zina Pastor Mpyisi ni rigari cyane ako turimo tuvuga ni gato cyane rwose no kukajanisha bya ruhanya ariko iyi si dutuye ni ko imeze tugomba kuvuga bansabye ko rero ndavuga group tutangiza indirimbo ya 45 Pastor Mpyisi arayikunda cyane ariko hari indirimbo twigeze kuririmbana nawe igihe kirekire je niyo nahisemo ntabwo ari group iririmba yonyine ahubwo twese nk'iteraniro turi buyiririmbe indirimbo ya gatatu mu ndirimbo 350 zo guhimbaza Imana mu itorero ry'Abadivantiste munsi wa 7 iyo ndirimbo ya gatatu ifite amateka kuri Pastor Mpyisi Dr. William niwe watanze ubuhamya bwa mbere hano avuga uburyo yamenyanye nawe avuga iteraniro yigeze kuza gukorera hano mu Rwanda akiri Nairobi iryo teraniro ryabaye muri 1995 mu mpera z'umwaka twari i Remera mu ntara ya Remera nge rero nari ndi Remera mpaba ndetse mpari n'umukuru w'itorero mu bateguraga izo gahunda n'abaga ndimo iminsi 16 rero twamaranye ari muri ayo materaniro twita amavuna abadivantiste barabyumva neza amavuna n'amateraniro yivuga butumwa Pastor rero niwe yatuyoboyemo ubwo buri munsi buri mugoroba twakoreshaga indirimbo ya gatatu nzabona Yesu mu maso rero kuko kuri je ari indirimbo y'amateka kuri Pastor niyo nshimye ko dutangiza gahunda ha groupe duturuka hamwe nawe yo kugira icyo tuvuga ku mibereho gito cyane ndasaba rero iteraniro ryose ntabwo turirimba twenyine niyo mu gitabo turayizi yenda uri kubyuma numvise indirimbo ya gatatu uri kubyuma niba yayibona vuba kugira ngo ayidutangize ndagira ngo turirimbe twishimiye muzi kurangurura n'ijwi rya Pastor Mpyisi reka tumwigane rero teraniro mudufashe duhaguruke twese
na groupe turi kumwe hangaha indirimbo ya gatatu muso guhimbaza imana abatayibuka ni bande ngo batize igitabo akirimba igitabo kagafata igitabo nzabona Yesu mu maso nibiri kure umuririmbyi naza tuyobore mu ndirimbo ya gatatu nzabona Yesu mu maso ndagira ngo tuyitangire neza rwose kuri note yayo ku ijwi ryayo rigenda neza muri groupe numvise mushiremwe amajwi mwebwe mwebwe mugiye kuba korali amajwi nangaye hari amajwi ane tugiye kuyashyira muri iyi ndirimbo ya nzabona Yesu mu maso nzabona Yesu mu maso umusaza tujyana niho nzamwitegereza kwari we wamfiriye nzamurora mu maso ye turi kumwe mu ijuru menyu kubwiza bwe busa nzamusingiza iteka ndamutekereza ariko simurora umunsi uri uzaza nzamubona n'ubwiza nzamurora mu maso ye bwebu sa nzamusingiziteka tuzishimire imbere ye ubwishavurishize ibigande bigandu we na iji nye akeye nzamurora mu maso ye turi kumwe mu ijuru menyu kubwiza bwe busa nzamusingiza nezererwa imbere ye nzamurora mumenye nzabana na Yesu nkundaniwe mukiza wanjye nzamurora mu maso ye menyu kubwiza bwe busa nzamusingiza iteka Mana ikomeye kandi Mana ishobora byose izina ryawe ryubahwe uri Imana ibihe byose yaba ari mu byago nk'ibi yaba ari mu byishimo uhora uri Imana uduhe kubyizera turi imbere yawe rero muri iyi minsi dutaramiye umubyeyi wacu watuvuyemo ndagushima cyane yuko buri mugoroba wanye natwe kandi n'ubu uri kumwe natwe uhimbazwa iteka ryose turacyakeneye rero gukomezwa nawe ndakwereka iri tsinda riri imbere y'iteraniro n'abavuka hamwe n'umubyeyi wacu watuvuyemo urushijeho kutubashisha gutekereza uko yabanye nawe
kugira ngo natwe tubashishe mana kugera mu kirenge muke kuko yakigeraga mu cya Yesu ututuze utubashishe kwakira Yesu mu bugingo kugira ngo nkuko yamubashishije natwe tubashishe aka kanyu ukomeze ubane natwe rero umuvandimwe Habineza agiye kuvugira igurupi iraha ngaha mwuka wera w'Imana akorane nawe dukeneye guhumurizwa kuvuye mu ijuru gukomeze kumvikane mu mitima yacu twese kubwa Yesu mukiza wacu mwicarire iteraniro rero turi benshi hano murabibona ntabwo twese twavugira hamwe ngo twabarambira nubwo amagambo avugirwa ahangaha ntabarambira ariko mu buryo bwo kubahiriza gahunda twashimye yuko Habineza Jean Baptiste natambukanye ngere ni ugiye kuvuga bice cyane niko nabivugaga nti n'ubusabusa ku buzima bwa Pastor Mpyisi n'izina rigari rwose ariko natwe dufite icyo tugomba kuvuga muri iyi gahunda umubyeyi wacu Imana yaduhaye tukavuka hamwe nawe nta gisa nkabyo tukomeze tubizirikane nubwo tuzamukumbura ariko Imana izagikomeze tukomeze mwiriwe neza Yesu ashimwe banyakubahwa muteraniye hano twaje gutaramira umubyeyi wacu Pastor Ezra Mpyisi aba turi kumwe nk'uko bayivuze ni itsinda ry'abanyarwabicuma rwa mwata nk'uko muzi Pastor yakundaga kubivuga ariho yavukiye yarerewe yize yigishije ndetse yatanze n'ubutumwa aba turi kumwe twese tuvuka ku gasozi kamwe na muzee Pasteur Ezra Mpyisi twaturutse hirya no hino kuko turamuzirikana yabaye umubyeyi wacu nubwo abenshi twamumenye nyuma ya genocide yakorewe abatutsi ndera ngo twese tuzi imyaka yari afite uretse nk'abakuru bari hano yabonye muzehe David Munyurangabo ntiyaje hano ndetse na murumuna weja ngira ngo hari nibo baba bazi babanye ariko twebwe abenshi hano twamumenye nyuma ya genocide ariko twaramwumvaga mu makuru Pasteur Ezra Mpyisi nyuma ya genocide yakorewe abatutsi aho agarukiye mu gihugu urumva yagiye agaruka ku ivuko ariko ndagira mbabwiza ukuri abo banganaga inshuti urungano nta n'umwe yasanze genocide yakorewe abatutsi yarabatwaye ndetse nabeshi bo mu muryango we uriya kubura umubyeyi kubura umuvandimwe kubura inshuti nka muzehe Pasteur Ezra Mpyisi yabaye inshuti yabaye umubyeyi w'abantu benshi kubyakira biragoye nubwo Gerard yatubwiye ngo twishime twakwishima kuko atabarutse neza tukanishimira ko atabarukiye mu gihugu cyamwibarutse kandi yakundaga Gerard nubwo yatubwiye gutya ariko buriya kumva ko umuntu utazongera kumubona kuri isi ya Rurema nubwo abizera twemera ko hari aho tuzahurira ntabwo byoroshye tubonereho rero kubwira umuryango inshuti abavandimwe ngo mukomere je ubahagaze imbere nagize amahirwe yo kuganira Pasteur Ezra Mpyisi ariko si cyane urugwiro yari afite kuko nababwiye ko abenshi hano twamumenye nyuma ya genocide waragenda gukamusuhuza ukamwibwira uti ndi mwene kanaka cyandi umwuzukuru wa kanaka kuko wowe ntago washobora kumwibwira ngo akumenye waragera ukamusuhuza akagusuhuza wamara ko kumwibwira
wamubwira umubyeyi cyasogokuru wawe akongera akaguhobera ati garuka hano wa gahungu we ati ngwino hano wa gakobwa we ibyo byose turabizi ni rwa rugwiro rwe rero yagiraga je twaganiriye bitewe no yanganaga na papa bari baraniganya aho rwa mwata ariko ntumwumve ko niba barigaje yize amashuri nkaye ntago ariko bimeze na amashuri abanza mwahura wamuganiriza wamwibwira gatangira kukubwira amateka agahera iwanyu mu muryango wanyu akakubwira uko bari babayeho ibyo bari batunze uko mwari mubayeho niko yakoraga ati ndibuka ibi nibi binibi cyane yakundaga amateka nkuko twabibabwiye dukomoka rwa mwata cyane hazwi twa dusozi kwa mwimana mushirarungu gacuna rwa bicuma na mpanga ndetse na rwa mwata agahita atangira amateka ubwo by'umwihariko twe nk'itsinda riri hano yatubereye umubyeyi ahatahukiye kuko yagarutse ku ivuko akajya akunda kuhaza hari ikintu mwibukiraho cyane n'abavandimwe bari hano genocide irangiye habayeho gahunda yo kwibuka gushyingura imiryango ikagiterana uko turi hano muziko gahunda yo kwibuka kuhera ku itariki zirindwi kugera kuri 16 z'ukwezi kwa kane nubwo ikomeza kugera mu kwezi kwa karindwi ku itariki enye uko twateguraga gahunda yo kwibuka abavandimwe bari hano nta wundi wacu muzi ko habanza gahunda yo gusenga nta wundi muntu wadusengeraga atari pasiteri Zirampyisi iyo habaga ikibazo yenda ntaboneke ndagira ngo mbabwire ko byabaga intambara abantu bakataye kuvuga tubyimure azaboneka ryari tubyimure ariko ni gake yabuze ariko niyo yaburaga ntago twashobora gusubika gahunda kuko yari gahunda ya leta yateguwe bagenda bava kuri site imwe bajya ku yindi bajya ku yindi haba hari gahunda yateguwe yo kwibuka ariko abantu bose baravugaga baba baturage baho twaturutse pasiteri Zirampyisi niwe ugomba gusenga ibyo ni ibintu tumwibukiraho iwacu twashyize urwibutso turajya kudushimira umuryango we batubaye hafi baradufashije ubu imiryango yacu babandi bari inshuti ze bari murungano ubu dufite aho baruhukiye kandi heza habahesheje agaciro kandi twishimira ko n'umuryango we wagizemo uruhare yabaye mu buzima butoroshye cyane muzi politike twa yabayemo politike y'ivangura moko ivangura karere ngira ngo twese turabizi byatumye aba mu bihugu byinshi by'amahanga agishyanga kubera politike mbi yari mu gihugu cyacu kandi aho hose turi hano dushima Imana ko yamurinze aho hose yagiye ata avuga ubutumwa arigisha mu mashuri asanzwe natwe ko turi hano abamureba yagiye yigisha basekuru abandi base namwe muri hano kandi nzi ko mufite byinshi yabagejejeho cyane bijyanye n'ijambo ry'Imana ndetse n'ibijyanye n'amateka ariko twishimire uyu munsi buri ubuhunzi ni bubi twishimire ko aruhukiye mu gihugu cye Imana ishimwe mu by'ukuri ntitubabaye nubwo buriya amarangamutima ntabura kuko umuntu ni umuntu kandi umuntu muzima arangwa n'amarangamutima
ariko twishimiye ko atabarutse kandi yarakomeje umugambi wo gukunda no kwemera Imana kandi no gusakaza ubutumwa bwiza Imana yakoreye ngira ngo aho tugeze nayo ni ukumwitura ariko twebwe uko turi hano icyo nabisabira se ubutumwa yaduhaye mu myaka yose amaze twigisha uyu munsi turamutaramiye buri afite isano rikomeye n'Imana ngira ngo ushaka gusanga we yibe ari kumwe n'Imana ari buryo bwayo wasanga barimo batwenga bisekera ariko twe turi hano bamwe tubabaye ariko se ubwa butuma yaduhaye za nyigisho nziza yaduhaye akakanya nako kubwira wowe ngo se ubu uyu munsi mpandi ivuze wowe wajya mu ruhe ruhande wajya mwijuru cyangwa se wajya handi agira ngo rero ubutumwa yadusigiye tubusigasire icyo tubasaba nuko buri wese yaba umusemburo n'ibisubizo byubaka igihugu byubaka abanyarwanda kuko gira ngo atabaruka asinzira tubona ubutumwa abantu benshi ubutumwa bwaracishikanye ku ma WhatsApp ikoranabuhanga murarizi abantu benshi bakavuga ati tubuze inzu y'ibitabo hari nabakoreshaga ijambo ngo inzu y'ibitabo irahiye ariko Pasiteri Ezra Mpyisi ibitabo yarabidusigiye kandi turabifite uyu munsi ikoranabuhanga ririho ubutumwa bwose yaduhaye n'uyu munsi turi mu bihe byo kumusezeraho hanyuraho message nyinshi yagiye atanga mu bihe bitandukanye yego nta zindi shyashya tuzabona ariko izo yaduhaye zirahagije bivuga ko ibitabo birahari ntago yanzu y'ibitabo ihiye ahubwo twe duharanire kubukoresha neza duharanire gukundana kubahana kuko niwo murage yaduhaye Imana yakoreye imwakire Imana ibaho umugisha murakoze cyane